Yes, iyi ni Fata Ikiganza TV, turi kumwe n'umutoza waje gufasha abana bitoreza muri Don Bosco Football Training Center. Watangiye twibwira. Okay, murakoze cyane. Nitwa Korimana Loise Elias Murinyo. Nkaba naturutse mu karere ka Karongi, mu murenge wa Rugabano. Nkora mu rwunge rw'amashuri rwa Bisusa. I Don Bosco narayumvaga nkumva nyotewe kuza kureba imyitozo ndetse no gusura abana baho bahakorera, ariko kuri uyu munsi nabashije kuhagera. Byanshimishije cyane kuko nabonye hari impano z'abatoya, abana batoya guhera ku myaka 6 rwose ubona bitabira. Ndetse ndabanza nshimire abapadiri b'abasaleziyani, nshimire umutoza wabo, nshimire by'umwihariko ababyeyi bigomwa imirimo abana bari kubafasha bakabohereza, kuko abana babohereza neza ari benshi kandi bakabohereza ku gihe. Ubwo ni ikigaragaza yuko bafite ubushake bwo guteza impano z'abana imbere. Rero nkaba kuri uyu munsi naje gufatanya nabo kugira ngo nanjye dufatanye mu iterambere rya siporo y'umupira w'amaguru mu gihugu cyacu. Kuba aka kanya tukubona mu mupira wanditseho CAF, wanditseho FERWAFA, wambaye kubw'impanuka cyangwa hari icyo bivuze kuri wowe? Urakoze cyane. Nk'uko wabibonye cyangwa se ubireba muri aka kanya, mbere na mbere ndabanza nshimire igihugu cyacu, nshimire ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu ndetse Nyakubahwa Perezida wa Repubulika udahwema guteza siporo imbere. Nk'uko ubireba rero, uyu mwambaro nambaye, ndi umwe mu batoza bari gukurikirana amahugurwa kuri licence C. Ndi i Nyanza, ndi mu batoza 30 bari gushaka licence C. Rero nk'uko ubibona, nambaye ikirango cya CAF ndetse na FERWAFA ku bufatanye bw'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru mu Rwanda ndetse na CAF. Amahugurwa turimo tuzakuramo ubumenyi butandukanye, ariko iby'ingenzi cyane ni ugufasha abana kuzamura impano zabo. Muri kwa kuzamura impano z'abatoya rero, nanjye ndi umwe mu bazabigiramo uruhare, kuko ubumenyi nzahakura buzamfasha kubukoresha mbuha abatoya kugira ngo nabo babashe kuzamuka, bave ku rwego rumwe bariho bagere ku rundi kandi basobanukiwe neza n'umupira w'amaguru. Iki wari witeze? Ni iki wari witeze mbere y'uko uza? Ni iki wari witeze wabonye cyangwa iki utari witeze wabonye? Murakoze cyane. Icya mbere nari niteze kwari ukubona ubwitabire bw'abana, kandi birashimishije, nabubonye. Ndetse kuri uyu munsi, nubwo bamwe ata iyi konji yaje itunguranye, bashobora kuba bari bazi ko batari bukore, ariko ubwitabire nabwo bwanshimishije. Ikindi icyo nari niteze ni ukubona abana batoya cyane bari ku myaka 6, 7, ubwitabire bwabo nibura numvaga ko, nkurikije nk'aho mba ndi, ababyeyi twebwe biba bigoye kugira ngo umubyeyi arekure umwana w'imyaka 6 cyangwa 7 ajye kwiga umupira w'amaguru, ariko hano nabonye babyumva cyane, bigaragara cyangwa bikagaragaza urwego n'imyumvire ababyeyi bafite mu guteza impano z'abana imbere. Ni iki wari witeze wabonye cyangwa iki utari witeze wabonye? Urakoze cyane. Icya mbere nari niteze kwari ukubona ubwitabire bw'abana, kandi birashimishije, nabubonye. Ndetse kuri uyu munsi, nubwo bamwe ata iyi konji yaje itunguranye, bashobora kuba bari bazi ko batari bukore, ariko ubwitabire nabwo bwanshimishije. Ikindi icyo nari niteze ni ukubona abana batoya cyane bari ku myaka 6, 7, ubwitabire bwabo nibura numvaga ko, nkurikije nk'aho mba ndi, ababyeyi twebwe biba bigoye kugira ngo umubyeyi arekure umwana w'imyaka 6 cyangwa 7 ajye kwiga umupira w'amaguru, ariko hano nabonye babyumva cyane, bigaragara cyangwa bikagaragaza urwego n'imyumvire ababyeyi bafite mu guteza impano z'abana imbere. Ni ikihe cyifuzo ufite wageza ku bakunzi b'umupira, minisiteri ishinzwe siporo, FERWAFA n'abandi bose nyine muri rusange bakunda umupira w'amaguru? Ni ikihe cyifuzo wumva wabagezaho? Okay, murakoze cyane. Icyifuzo cya mbere ndahera ku babyeyi. Ababyeyi, message nabaha cyangwa ubutumwa nabaha ni uku gutinyuka bakarekura abana bakayoboka ishuri. cyangwa se amarerero yiga umupira, kuko ni ukuzamura impano zabo, ariko bizanabagirira akamaro ejo hazaza. Icya kabiri, ku cyifuzo kuri minisiteri cyangwa se kuri FERWAFA, ni uko bagerageza uko bishoboka kose, igihe hari ibikoresho bishobotse bibonetse, bakaba babyegereza ya masantere cyangwa amarerero y'abana, kugira ngo nibura abana nabo babone ibikoresho bihagije aho bakorera imyitozo. Urakoze cyane. Murakoze. Don Bosco, proud for future.